Namenyeshara kandi ngeze uruhande yo kwa Shere, ariko wamuhamagarara kandi wasanga batetse. Ariko inzara irangije, ndabizi haba agakoma igeze kuhamagara karyoshye, kamuhamagare ntumve. Bisi Shere umpamagarira, utajyaga mpamagara izi saha se byagenze gute? Alo? Alo Sheri, waza kugusurara, waje kugusura hari icyo bitwaye? Dore ko nari nkukumbuye, hari icyo byaba bitwaye? Inze? Okay, naje kabisa, naje. Ariko inzara iranyishe. Naje pe. Ubwo nyine ndakwiteguye. Sawa urakoze. Yes, oh my God. Sheri. Meze bite? Salamu. Ni sawa. Ko naringiye gukaraba. Yesu, kwisibanguka ariko wari uri hano hafi. Sheri, buriya reka nkubwire. Gusa nyine numvaga nshaka nari ngeze hafi y'iwanyu. Numva ashaka kugusura nyine, ariko nyine nari meze na nabi. Ariko Sheri nizere ko nyine hari icyakora nyine. Yego. Nta kibazo. Okay, sawa ni karibu nawe. Okay. Tugende mu nzu rero nyine nahageze. Yego. Kararyoshye rwose. Hano karacyari cyangwa umwana wawe aze kukazanira. Komera muko. Nese bwira mutubona. Papa, nose ko mfite inshuti yaje kunsura. Inshuti? Ni umukobwa se? Kandi inshuti zawe tunamwe zirarambiranye. Oya, ni inshuti yanjye yaje kunsura, ni Sheri wanjye. Ni Sheri wawe? Njyewe ndabona ngo ni amashusho bebe. Okay. Nta kibazo. Ese akantu kariho kari gashizemo. Nabasha kubareba. Nakora. Ndoza kubara mwana wanjye. Nta kibazo. Basi. Noneho izuba. Umukobwa wanjye ku zuba. Gashoboka yaragura agaseke. Yewe, inshuti z'abakobwa se bakagira umwana we. Nese Sheri amakuru. Amakuru ni meza nta kibazo. Wese amakuru yawe. Hapi kabisa, amakuru yanjye na inzara ndashonje byada. Birahari ntugire ikibazo. Ushaka iki se ahubwo? Ese yaba ibiryo, yaba ese ntagafata, ariko se hari agakoma basi ko basi agakoma kajya kanyu. Hari amata, hari ji, hari agafanta, ushaka iki? Agakoma niko nshaka basi niba gare, ariko n'ibiryo urabizi nawe. Ariko mbona ufite inzara y'ibiryo, ibiryo nibyo byakuzanye. Ariko buriya Sheri rero nawe tansebya. Reka ngewe nkunda ibiryo, si usanzwe ubizi Sheri, ntabwo ubizi. Nta kibazo ariko birahari nabyo ntugire ikibazo. N'agakoma ariko ntukibagirwe. Nta kibazo. Kabisa reka nicyo mwemerera. Ntari. Ubu ngiye kurya icyakura. Nshonje. Ese Sheri yatetse bimeze utera agakoma ariko kabisa. Icyakora ndabona kiyagejeje. Sheri? Nta kibazo, bon appétit. Ariko se aka ngaka ugashyizemo? Kuri gatoya. Aka ngaka kabisa rwose. Cya kindi. Kasakumirora. Nose urashaka ikirusha? Basi Urashaka ikirusha? Ariko nubwo nakoresha gucya hari icyo bitwayera. Reka nkuzanire amazi ukarabe. Amazi nkarabe? Ase ubwo ko nturasanga amazi? Mana yanjye we, kuko aba. Nabashyize umukobwa wanjye bayanzaniye koko, yewe nawe ukunga imitsi gusa we, yewe.